Muhobere gusa. Ako nkubwiye ko ntawe. Kumubera gusa basi. Ntabwo ushaka se basi? Ntako. Ntabwo ushaka? Ntako. None se ubwo ngubwo nabyigwa n'iki ko prof kamfashe? Kandi kukubwira ko ntawe. Muze mutese. Amakuru yahise. Mwasoje umuntu mwana. Gusoza umuntu ari ikibazo se? Ntacyo. Okay, none gusenga ariko. Mwaberewe. None se biri kugenda ariko? Nta kibazo, tugomba kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba? Umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Ngewe ni Desire, ngewe nitwa Desire, ndifuza kumenya nawe, byashoboka? Buretse ntabwo mbese ko ukumva izina ryawe, ntabwo izina ryanjye wumvishe. Wowe witwa Kereri? Divine. Witwa Divine. Ah, Divine, mu rugo ni hese? Ese aka parufe kamfashe, ndagira ngo umfashe umbwire, unkorere aka kantu gatoya, urumva, akantu gato gusa, sibyo Divine? Akantu gato gato gusa. None wowe ndagusaba ko wenda basi, urumva, wampobera, sibyo? Hari icyo bitwaye se? Nuko. Nyine. Nuko. Nyine. Ninjoro nkumvira parufe. Unyumve ko ka parufe kakoze. Ah, sibyo se? Hari ikibazo se? Hari ikibazo? Nyine mvuye mu rugo, abana reka njye kureba chéri wanjye kuko yaranyakuye hano, ariko kajye kumureba ndeba icyo yambwira, ariko ngeze hariya hepfo, ngeze hariya hepfo mbura ikintu ndamubwira. Wamfasha ukagira wenda ukambwira uti wenda nugerayo numubwire gutya, kandi arankunda, ndabizi. Umubwira ko umukunda. Amubwira ngo iki? Kumukunda. Oya, urumva ko arabazi ko mukunda, nawe arabizi. Uyu nawe ubiyongere bimwibutse. Mbimwibutse nuko atanaha se, nuko atanaha.